kunshuro ya munani ibitaramo bya Primus Guma Guma Superstar birongeye biragarutse. Turi mu karere ka Gicumbi ahazabe igitaramo ejo ku munsi wa gatandatu cyangwa se kwa gatandatu. Kunshuro ya munani ibitaramo bigiye guhera mu karere ka Gicumbi mu ntara y'Amajyaruguru. Mbere yuko irushanwa riba twagendereye kano karere ngo tumenye uko abaturage biteguye abafana mudi barimo cyangwa se umwuka barimo batubwire uko umunsi w'ejo uzaba wiriwe. Ubu tuvugana turi kuri stage hazabe igitaramo muri kubona abatekinisiye batandukanye bari gutunganya ibikorwa by'ejo kugira ngo umunsi w'ejo uzagende neza. Inzoga nazo ngo ziri mu nza n'ibindi bikorwa byose biba bisabwa kugira ngo irushanwa rigende neza. Twibwira utubwire umurenge uvukamo na karere. Ni bishakire ni umurenge wa Byumba karere ka Gicumbi. Amakuru ufite kurushanwa rya Primus Guma Guma rya kuba ku nshuro ya 8 na yaya. Nuko ririmo abahanzi mbona yuko bafatika to. Nk'umufana ni mu bahanzi 10 ninde uri guha amahirwe kuri twa. Buriya ni Bruce Melody. Kobe ricyari Bruce Melody. Bruce Melody afite experience tumaze kumubona inshuro nyinshi. Hano stade kabona yuko abafana bamwishimiye. Kandi natwe nawe turamukunda cyane nta kibazo. Ariko no mu myaka yatambutse yarimo kubera iki muri iyo myaka yose mutari muhaye ku nshuro ya 8 kari kuvuga ko kugiye kurimo. Mu myaka yatambutse yararimo ariko yarari kumwe n'ibigugu. Kuko ntago wazana mwirushanwa n'Urban Boys ngo uvuge ngo uri hari icyo uri uri bufate. Uko bigenda bihita rero umuhanzi agenda akora akundwa n'ibikorwa nyuma agenda akora bigaragaza yuko afite umwete wo gutwara rya rushanwa. Nk'abafana muri mu Gicumbi mufite iyihe gahunda yo kuvuga ngo mu bitaramo bitanu bizaba tuzaba ba mbere nibakora ranking bavuga uti uture uko uturere twitwaye mu rushanwa. Mufite ubuhe muhigo kuvuga ngo Gicumbi izaba iya mbere? Gicumbi urebye n'ubusanzwe uretse kuba ubungubu n'ubusanzwe turi abafana sibyo. Hagiye niho hantu hagiye hava amafani club akomeye aya Sparevu. Amafani club inahanga haba cyane cyane uba wumva abantu babishyushyemo cyane. Nta kuntu rero tutaba ba mbere. Witwa nde? Nitwa Cyuzuzo Shera. Uri kavukiye muri kano karere? Aya, nago ndi kavukiye muri kano karere, wacu ni Kanombe. Irushanwa rya Primus Guma Guma riragarutse ku nshuro ya 8. Ugiteguye gute nk'umufana? So, tugiteguye neza nk'abafana ariko niyo batwereka ibyiza iki. Dutegereje kureba uzacyegukana. Harimo abahanzi 10, urahanda amahirwe. Ubu ngubu sinakubwira ngo niyo ngo wacyegukana kwa na competition bari bakora turebe meze gutya ariko nawe nawe ni amahirwe. Nitwa Mugabo Nake Emmanuel. Umaze imyaka ingahe muri kano kazi? Nkamazemo imyaka 2. Irushanwa rya Primus Guma Guma rigiye guhera iwanyu muri kano karere, ubyiteguye ute? Yiteguye neza ko mukanyejo mukanya turi bujye kuri stade kwitegura kujya ngo turebe uburyo twaza gufana. Tuzi neza ari ugomba kuzatwarira irushanwa. Mu bahanzi 10 se bahatana ushyigikiye monde Christophe? Kubera iki ari Christophe bumva na bahanzi 10 kuki wahisemo Christophe nyine muri abahanzi 10? Christophe urabona amaze kurata amarushanwa 5 yose byanze bikunze, ikigaragara nuko iri rushanwa agomba kuritwara kuko afite abafana benshi. Bitwa nde? Ntompenzi Eri. Biga mu kigo? Niga muri apa pebo. Hanyuma irushanwa rya Primus Guma Guma urifite aya makuru arize? Njye njyumva ndanaribona sometime. Kugeza ubu ngubu dufitemo abahanzi 10, ninde uha amahirwe? Bruce Melody. Kubera iki ari Bruce Melody mu bahanzi bose 10? Iyo urebye usanga afite ibikorwa byiza kandi ubona nyine afite courage kandi ashyigikiwe n'abantu benshi. Uyu mwaka ni uwe? Cyane rwose. Nibyo? Nibyo, nanjye ndabyemeza. Kubera iki ari Bruce? Bruce Melody arabimerita. Ariko mu myaka atambutse nabwo yari arimo, kubera iki mutari muhaye nk'abafana? Ubu ngubu urabona ko ibikorwa bye nyine byagiye bitera imbere.
hanyuma wowe nindi wamaye eh nanje ni Bruce birumvika kuko cyari Bruce Melody garagaza uvuga uti mu hanze 10 ngewe nahisemo Bruce Melody kari impamvu eh rega afite ibikorwa afite ibikorwa afite indirimbo ziri hit cyane eh harimo nabandi ariko bagera mu 9 kandi bose bafite izo hit uvuga eh aya ariko Bruce birarenze yarenze sana natagitwara bizanye ndagutonda eh nako ntago byashoboka zakijyana mbese wowe byarangiye amazi kuma igikorwa eh byararangiye tu nawe nibyo eh cyane ubwo twakwica abantu atagitwaye shara wumvishe nyine igihe finali geza kumva ati c'est Bruce Melody ah niko akujya muri komurebye tu ku munsi wejo muzabasha kwitabira irushanwa eh mwiteguye mute duhe modu ya ikareka gicumbi modu nyine ubona abantu bose ba bega bafite courage kuza kuri gushigikira abahanzi eh natwe tuzatubabaye nari nitwa Alex kano kabarise musanze mu kitwa mushi ugeza bar ugeza bar eh nitwa kusana nye demos izo gutombora bihagaze gutubwi abantu bari gutombora mu ino minsi bigeze ntago baratangira gutombora neza ariko baraza kubikora zahageze mbese igisigaye no kuza zahageze nicyo gisigaye gutombora ziragura gute igiciro ni 800 hanyuma primus guma guma igiye kubera mu karere ubarizwamo unafitemo akabare inyungu kuri we ni iyi inyungu kuri nge nuko twese tuzatombora kandi tukaba twishimiye guma guma tukajya gufana abahanzi bacu kubashyigikira iri rushanwa rya Primus Guma Guma burarirwa iritegura yaje kutureba mu buryo bw'imikoranire dusanganwe tubwira ko rigiye gutangirira mu karere ka Gicumbi twumvise ari ikintu gikomeye cyane ko ni kimwe mu bikorwa bidufasha gukangura urubyiruko kubona urubyiruko rwo mu mirenge hirya no hino rwaje rwitabiye kiriya gikorwa ukabona umujyi wa Gicumbi washyushye ni ndetse navuga ko ari nacyo gikorwa cya mbere mu bindi bikorwa tugira by'imikino by'imyidagaduro Primus Guma Guma nicyo gikorwa gishitura urubyiruko rwinshi n'abandi kandi n'abakuze bo hirya no hino mu mirenge tugira ugasanga buri murenge hari abantu baturutse ukabona imihanda yose inzira ziruzuye twaragishimye rero icyo gikorwa twishimiye ko kigaruka kuko kidufasha gutuma abaturage bacu by'umwihariko urubyiruko basusuruka ndetse binatuma mu mikoranire dusanganwe tubafasha mu buryo bwo kugitegura mu kubaha ahantu kizabera hisanzuye kuri dufite hariya kuri stade ya Gicumbi mbese byaradushimishije cyane